jewe ijoro nkizwa I remember narababwiye ngo naragapagani gateye iki ijoro nkizwa nari mvuye muri mu kabyiniro muri boîte de nuit nari mfite groupe iririmba ndi umuyobozi wayo so iryo joro twari twakoreye amafaranga menshi mvuza ngahe mu gitondo cyaho twari dufite indi concert yari bubere mu wundi mujyi aho twita Ihuye Butare so hari umudamu mu South African wari waje witwaga Brenda Fasi sinzi ko mumuzi turahurura urumva turabakinga urumva ko ntari noroshe yes agira neza ego arangije urumva natashe konte iniha iyo langage urayumvise ego kuri konte yo hariho akantu kakuzura konti itangura kuniha hari ukuntu rero amafaranga azana akanyamuneza ego kandi urumva nari umujeune nari 17 ans ego 17 mu gitondo hari igihe nabyukaga nkumva ndashaka guhindura demarche amafaranga si ikintu nkayihindura ku mugoroba ni oya uyu munsi reka basi mpengamire nkahengama umunsi umwe papa wanje atarapfa yarambwiye ati ariko hari umunsi uhengamira iburyo undi ugahengamira ibumoso haba habaye iyo wahengamiye kujya ku ishuri taxi voiture zigahagarara 17 ans ubu ni imyaka igoye kandi iri hanyuma iryo joro rero ntandi muri ye buracya dufite turongera twinjize so iryo joro ndataha ngeze mu rugo hari umuboyi wacu twarangana neza yarandotaga umwaka umwe yajyaga abona ukuntu usohotse njya muri ayo makoncert n'ibiki nambaye nakunda gusubiramo umuhanzi witwa Michael Jackson muramuzi ubu nanyereye ngaha wagira ngo sindi pasteur nakubise dance reka nitonde yes kandi byinjiza amafaranga menshi cyane noneho urumva ushinzwe kukwambika ahita kwambika bijyanye n'ibyo ugiye gukora so uyu muboyi yambona buri munsi umukozi wo mu rugo yambona buri munsi yari umupantekote agaca yuzuzwa vraiment akavuga ngo mana ntabwo naba muri iyi nzu wanzanye kubw'impamvu yego ntabwo nabana na shetani vraiment kirazira kubana na shetani sinzi cyabaye ariko n'Imana yiyemeza gufata 3 jours atajya atanywa ansengera umwana arasenga iyo minsi 3 ariko karagahungu gafise kwizera kuko n'Imana imuhe mugisha vraiment now iryo joro nibwo yasoza amasengesho ijoro nkizwa yari umunsi wa 3 Imana irabikora musigira gukora isuku muri chambre agiyeyo ababonye ajya ku gitanda arajyama niko yambwiye aravuga ngo uyu munsi ntusinzira fire aravuga ngo urakizwa afata amazi arayasengera arazenguruka mu cyumba nshuti birakora aba Grace Room ndabumvise iyo ni teme yacu biracyakora what so you are there God bless you now afata amazi azenguruka muri chambre aravuga ngo nayasengeye ndizeye uyu munsi ntusinzira ndafata miribiri mu mutima mu bitekerezo ndabigomororera karazenguruka ntashye byari saa 9 zo mu ijoro burimo buracya nyine of course zandi muri aranyumva arabyuka
ajya inyuma kuri chambre afata ku idirishya atangura gusenga birakora aravuga ngo no sleeping ubundi jewe iyo ngize gutya ni gone nsinzira naje ndushe burakeye mu gitondo mfite indi concert no ngomba gusinzira naje ndi kuri pressure nakuyemo vuba vuba nambara nzimya ngira gutya biranga ndihindukiza biranga ndongera ni sa kwa kumbe karihe uyu mugoroba ntabwo dutera baraza tugiye gusenga birariduka niba narakijijwe kubera amasengesho y'umuboyi uzi gusenga nawe ibyawe bikiza ibyawe mu izina rya Yesu kari kwidirisha kari muri litarata kayaba saa 9 mbuzi bitotsi ndabyuka ubundi nkunda gusoma ncanye mbona kasize Bibiliya nini ishaje kweli hafi y'igitanda yarantinya ni ari kumbwiriza nyibonye ndavuga ni c'est pas possible kagasuzuguro Bibiliya yayisize mu cyumba cyanjye jewe Julienne oya sinitwa Julienne nitwa Julie Dani none hari umustari wita ngo Juliana wamubonye napfuye kuvyemera gusa kubera abavyeyi ariko vraiment baramboneye vraiment Julienne c'est pas possible basi yo bakata ka juju cyangwa ka Julienne Juliana no kuri c'est pas possible nari narabihinde ntwa ka Julie Dani so mfata Bibiliya ndavuga ngo reka nsome sibyo reka nsome buriya nshobora guhitangira gute sinzira ariko ndamuniga mu gitondo yansuzuguye so ngiye gusoma sinarinze aho nsoma ariko numvaga hari inkuru nigeze kumva y'umugabo bitwa Abraham ngo yavyaye yagize gute ashaje ndavuga ni reka nsome iyo nkuru hanyuma nsinzire akandi karihe ako kanya mbumbuye ngo amuvyahishuwe sinshobora kwihibagirwa haravuga ngo ngiye kubona mbona abantu bavuye mu mahanga yose n'indimi zose bahagaze imbere y'intebe y'urubanza rwa Kristo ngo nuko abacira imanza zikwiriye ibyo bakoze nitoka nisa ngo abacira iki zikwiriye ibyo umutima urambaza Julie nawe wahagarara imbere y'intebe bakagucirira ibyo wagize gute ndavuga nibi ni bya bintu by'abarokore bahamura gusa njya gushaka handi kuko sinzi aho ndamusanga ngo muri mati kuri uwo munsi ngo azatoranya ihene mu ntama sa umutima urambaza Julienne ubihene cyangwa ubintama buriya ushobora kwirarira ku bantu ariko ntabwo wakwirarira ku mutima wawe kuko muraziranye neza so umutima urambwira ndawusubiza ndavuga ni ndi hene naraye ijoro ryose mpebeba kuko naraye ijoro ryose nkora iki ndirimba ikizuru ntazi nicyo kivuze ofete nararepese gusa ozumala on nubu no bisubiramo ko sinzi icyo bivuga yari cash nshaka ni naraye mpebeba the whole night numva umutima ngo pa ndavuga none Abraham ari he ko ari maranyinjiriza ubusiku ariko umutima urambwira ngo uri ihene urongera ndabubwira navuze ngo ndi ihene hama ndicara ngira gutya ni none reka mbaze niba uri yo mu ijuru ubwo ndije nyene ku isi iyo ureba ubona iki umutima urambwira ngo abona ivyo nyene abona ihene n'intama gusa ni ntana kandi gasimba basi kari hagati ni je ndumva ntari ihene cyane omwe ndi hagati aho nani sungura baza
umutima urambwira no, abona ihene, niba utari ihene uri intama. Umutima numva urafashwe kuko nangaga ihene with all my heart. Nigeze ahantu twigeze kubana n'umudamu w'umukongolezi wari ufise ihene akuze vraiment. Nkajya mbona ndi umwana ukuntu ntizigenda. Nazo muzi. Uzi ko yazikururaga, hari ukuntu zishyiramo amafrein, zifite utuguru zishyiramo amafrein. Mujya mubibona? Niyo image yasigaruka. Kuko hari no musi zashyizemo frein, umukecuru aragwa. Ivyo bigarutse nicaye ku gitanda jenyene. Ni so Imana ireba abakristo, abantu bamwe ku isi ibona abantu bafata amafrein. Batinjira batemera. Sha nangihe, okay, ihene ndayanka mu mico kwisahari nakana keza. Oya niwangiye kuntumira. Nkicaye aho umutima ndawubwira jewe. Nakubwiye ngo aho mpereye, iyo ufite ibintu wahaze marayika araboneka. Nahise nshyiraho umusego ndegama, ntangira gukoresha ubwenge, ndi umupagani wuzuye. Mbaza Julienne, ndamubaza ni none nk'ibi bintu umunsi wasanze ari ukuri utaenda wapi? Usanze ari ukuri vraiment, hari umunsi ihene zizohagarara imbere ya data. N'umunsi Julienne wabigenza gute? Niyo ntagifite chance yo kugaruka basi nongere mbi intama. Bitambwira Julienne, ntuva rero today have no kongera gusubira muri biya bintu wari murakora. Ndimo ndabwira Julienne have, ndavuze ngo from today biriya bintu abarokore bavuga vyabukuri bitabukuri napfuma ndavyemera aho kugira ngo ndavyanke nzosanga ari ukuri. Ndabyemeye ntacyo bintwaye kurusha kubyanga sasanga ndivyo. Numva rero Julienne ncamva ku gitanda inyuma y'idirisha harinde arimo arasenga. Iryo joro ndagibuka nkaho wagira ngo ni ku mugoroba. Mva ku gitanda nja hasi ntangira kurira. Nararize karanyumva, inyuma y'idirisha batangura guseka. Ndarira nzamurira ngira ngo n'umwuka wera aje kunvaga umuntu saa 9 z'ijoro. Ntuzi ko Imana yaje nkumva ngo yasikaga nk'agakobwa. Nkiraho nabuze uko mbigenza, mbona karaje kinjira mu nzu kaza kuri shamba ngo erega no gufasha. Ndira cyane, mama araza arakomanga, papa araza arakomanga. Julienne habaye iki? Ndabwira ni twese hano turi hene. Papa rumirwa ngo umwana wanjye yabaye iki kudutuka, uratwubahutse bwa mbere ni papa murahebeba. Kaba karaje reka ndagufashe, nuramfashe iki? Nije wabikoze. Wakoze iki? Ndashaka Imana, ndashaka fukama. Ni hanyuma nyine ngufashe. Wono mwuka wera ntireka kata karaza kari gafite imyate muhita gute? Imyate ibirato sha muranyifati. Oya mbwira cyane ndagomba kuvuga ko ibisate bizaka narimbize rega. Nizwi bizaka ari Igiswahili. Ni Igiswahili? Mwanyifatiye rero. Yarafite ibizaka byo gutema. So karinjira. Eka ndagufashe ariko umwuka wera nabi bizaka arabemera. Mu mahanga yose abamwemeye karinjira. Vuga ngo Mwami Yesu. Urumva nari ndi hasi ndakareba ni Mwami Yesu.
ndagukunda kuva uyu munsi ni kuva uyu munsi ndira bya grave kari gafite amavuta karagasenzi kakarangaga kari muri ratakosuta ariko ntazi ibyo aryo nkagira ngo kamo karaterekera kari anointed kamagaze hejuru numva anointing my dear nabibizaka ndakibutse nuko subiramo ndasubiramo uyu munsi karangije kazana ikiganza ku mutwe sha karanyobawuka mu izina rya Yesu imyuka yose yagutwaraga mu ijoro ariko mu ijuru hari Imana nabonye Imana bene data I tell you nizera mu mbaraga zo gusenga kubera icyo nabonye ntabwo nasinziriye narakomeje ndatogota kanshi kari gafite presence y'Imana uzagira uwo muboyi na vraiment hari abandi bazana amasitani bakukura mu mwuka mu gitondo yamenye teremunsi mu ijoro akubise umwana kofi mu gitondo babakobwa banje baraza amamodoka arimo instrument baraza bati shanda bareba ndababwira ngo jewe kongera guhebeba ninjira mu cyumba ngira ngo ni mikino ingumi ziratangira mbona bibaye serious mbona ibintu birakomeye ndavuga ni bose no twamaze kwishyuza amahera ntibishoboka ririmba uyu munsi hebeba bwa nyuma ni simpebeba ntaho nja ikitwica ntabwo dufata decision ndababwira ngo ayo muririmbira yose mugire gute beba mbona mon frère ararakaye Julienne no ibyo nta integrité w'amafaranga ndababwira ni nta kindutira icyemezo nafashe nagiye kumva numva ndi so mbona haje induru nambaye kamambiri inkweto zo hasi naye nambaye ikabutura ya buchkopa isengeri ni mu gitondo mbona bibaye induru ndavuga ni aba rero barangusha nsohoka n'agakombe nk'ugiye kuvoma narirutse mu ibarabara bitambaza nta rusengero rw'abarokore baramya ngo genda gucya ku isoko ukate sinzi ko haza hari Rwanda for Jesus ukate uratubona agatente gato aho ndagenda mbona nkagezemo isengeri ifisemo akantu k'akaboko gato n'ingofero nyikuramo igishenete kigera nkaha ndagikuramo nshira mufuka mpagarara inyuma mbona harimo abantu batarenze 50 niba atari 60 wayoboye gahunda ngo twakira abaririmbyi kandi nzi ko ndumuririmbyi narabatanze uko nukuri aho imbere ncandahagarara imbere yaba ngo mbareba nk'abasazi mbona haje abakobwa bambaye utu uniforme twa rouge noir je nambaye ikabutura pasteur mukuru ni yarahari yari yagiye mu butumwa hari umwungirije ariwe wabaye umugabo wanje araho imbere agiye kubona kana atazaho kavuye gafisi ngonera uyu none avuye he protocole hari igihe protocole mwihuta ni muba muzu uwo mugiye guhutaza bashakuza acara bitambika aravuga ati yarambwiye ati hana nibanza ari Imana yamfashije yari nzaniye umugore bashe ahitabwira protocole arababwira ngo ni mumureke ndabona ku maso nkabona ntiyasinze hari impamvu ishobora kuyimuzanya umuyobozi w'abaririmbyi yitwa Pastor Martin yaratashye agiye kubana na Yesu ni umugabo wari ufite ubwenge bwinshi acaraza gahoro ansanga imbere arambwira mu matwi none uririmbira iri hejwe ndamureba ndamubwira nti yose
nongera ndeba imbere ntegereje ko turirimba kuko j'ai décidé sinzongera kuririmba bijya bagiye kuririmba ibutare. Ahita araza arambwira ati amajwi yose okay noneho ndi jenye n'inyuma umva ubwenge ngwino umfashe tenor ni okay uri wenyene canje inyuma baratangira mvuye mu ma instrument yuzuye sanga bafise akantu ka hajya kitwa gute ipendo bashiramo amasaka oya n'amabuye ndavuga nabo bafite instrument za atari mbona pasteur wabo ariwe mu mari agiye ku kantu k'akagoma agashira mu maguru atangura mbanza kureba style new style umutima urambwira ngo wasanga bijya mucuranga hanze ni bya satani ibi ni bya Mungu. Turaririmba uwo mugoroba ndata no masasi dasasaba ntaha bamaze kunyakira babonye umukristo mushasha umuyobozi waririmbye ati ndakwakiriye numvise tenor yawe iri ego ndaje vraiment kuva umunsi wa mbere nkandagira kuri podium imyaka ibaye 23 ndacahagaze kuri podium from the first day ninjira muri church. Semeni ikurikiyeho namuzana indirimbo nanditse n'ubu ndayibuka tugiye kwikora muri studio. Semeni ikurikiye nkorera imbere ego sasta ndataha ni muri ndirimba zandi z'Imana ndayibuka azaza umwama azaza Yesu azaza we nagenda iririmba azaza turutse mwijoro yego azaza natashe ndi mu maswingi mashashya bya bindi byo kunyerera bya Michael Jackson nabivuyemo ego ndi muri azaza Yesu azaza ninjiye mu rugo nsanga hari new story timu yagiye kuririmba bageze mu nzira bakora accident hari ibintu njya nibuka nkumva sinzi icyatumye Yesu ampitamo ntabwo ndabimenya. Turataha sanga induru sanga amarira urumva naranyereye ndagenda ntibamenye Julienne yagiye nabo so no mu rugo hari abantu they don't know nzandirimba azaza turutse mwijoro mbona intebe za white mbona mama ati umwana wanje niki abandi baheze gute ngo baciye bagenda urumva bari barushe mwijoro baririmbaga abashoferi barimo baraha ntabwo baruhutse baciye bagenda umva uwarokotse n'ubu yicaye mu kagare. Julienne icyemezo kimwe cyahinduye ubuzima bwanje bwose. Ndimo ndavuga kuri Yakobo sinshobora kwibagirwa iryo joro kuko icyo cyemezo nafashe Beneda ni nkaho hari ange de l'Eternel uhahagaze nagiye kumva numva sinshobora kongera guhindukira c'est fini bazanye induru nsanga sindi bwoge habe no kublosa naso bapfuye kuzana induru ndavuga ni abantu barangusha nasohotse niruka kumbe hari ange w'Imana yamaze kubona ibigiye kuba numbaze ngo amisemo kubera iki n'imbabazi z'Imana. Iyo nkorera Imana nyikorera nkaho ntazongera kuko nzi icyo bivuze kubura ubuzima. C'est juste une seconde.